Ekambahe ikaze mwe mwese mukomeje kukena ibigano bya BTN TV uyu ni umwanya tuyo kubagiza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye tariki 26 gashyanwa ku 2021 amakuru yacu aragaruka kuyo mu Rwanda yo hanze ndetse turagaruka no ku makuru ajyanye n'indwara ya COVID-19 bahe ikaze nitwa Karera Kayura ndi kumwe na Irene Ismaël ku buhanga bw'ibyuma afatanyije na Pacific dutangira namakuru yacu reka tuyahere mu ntara y'amajyepfo aho umukecuru witwa Mukarugagi Brandine mu karere ka Ruhango asaba kurenganurwa nyuma y'aho ubutaka bwari bumutunze ngo bwubakiweho ikigega ntahabwe ingurane avuga ko umugabo we warushyinguwe muri ubu butaka yubakiwe hejuru ibyo afata nk'agashinyaguro akaba rero asaba ko yakwimurwa ndetse akanahabwa n'ingurane mahoro Samson Mukarugagi Brandine n'umuturage utuye mu karere ka Ruhango murenge wa Ruhango mu kagari ka Tambwe. Uyu muturage avuga ko yarenganyijwe bikomeye cyane na kampani y'abashinwa irimo gukora ibikorwa byo kuzana amazi meza mu gace atuyemo. Uyu muturage avuga ko mu buzima bw'asanzwe ari umukene yabwiye BTN TV ko ngo yafatiye ubutaka bwe ntabwumvikane maze ngo bwegeraga iyi kampani yizezwa kuzahabwa amafaranga ngo ariko kugeza ubu igihe kibaye kirekire adahabwa amafaranga. Cyarantumwe ntabwo nigeze menya uburyo bahashimye ntabwo nigeze mbiganira nabo. Nagiye kumva numva bavuga ati abashinwa baje kubaka mu butaka bwa ati ubutaka bwa barabushimye bakugeneye miliyoni yabanje bati miliyoni enye cyangwa se ati ndetse amake yenda yaba miliyoni hesha kandi numva nta n'igiceri cy'ijana nibura ngo bavuge bati ufashe nanga nibura naho ushake na karima Akomeza uvuga ko ngo kuri babayeho nabi kuko uyu murima ari wo mutungaga nyamara we ngo kuri ubu yabandi bagiye guhinga we nabo nahahinga avuga ko ngo yakomeje gusiragizwa ndetse yiruka no mu nzego z'ubuyobozi kugeza naho agere mu karere ka Ruhango ariko nahabwa amahirwe yo kubona n'umuyobozi w'aka karere barakomeza nyine bakajya baza bagakora nkaza nkavuga ariko se mwamba bare mukama amafaranga nanjye nkashaka umurima uyu murima rero nagiraga none mukaba muwujyanye ugenza atungwa n'iki wowe rwose byawe tubirimo ihangane ba wihanganye ihinga ry'umuhindo rirarangira bagararaza ubwo niko nsiragira ku karere niko nsiragira ku karere niko bambwira ihangane ihangane nitabaje akarere nagiye inshuro zirenze eshanu executive aravuga ati ntago wowe urimo uravuga nti noneho nge ntago naje kuhura ntangaha nta n'ikibazo ntafite nabigira ngo numve ko nange ndi mu bandi none reka nge nikomereze nigende usibye ngo kuba atarahaye ingurane y'ubutaka bwe Mukarugagi yabwiye BTN TV ko ngo ikibabaje kurushaho ari uko ubu butaka burimo bwubakwaho bushyinguwemo umugabo we kandi yagerageje kubigaragaza ariko niyo umugabo wanjye usinguyemo barabereretse nyine hano hagana hino basa nabigiye hirya ariko nyine ari ngane wo kurogoya iki gikorwa cy'uyu munsi bakore ahubwo atari ko nubwo mugiye gukoreramo harimo hashinguyemo umuntu gihore ntibikureba ni kampani ariko kuva ari umubiri uri ahantu niba ahantu hagiye kujya igikorwa niba hari ahantu hagiye kugikorwa nk'iki kiterambere umubiri wose waba urimo wagombye guhabwa agaciro kubera ko n'aya mazi tuvoma tuzagira ipfunwe twumva ko tugiye kuyavomera hejuru y'umuntu wahashyinguye Simukarugagi gusa kuko hari n'abandi baturage bavuga ko uyu muyoboro w'amazi wangije ibikorwa byabo bizezwa kwishyurwa ariko kugezana n'ubungo barategereje amaso ahera mu kirere nta kintu batumarira naho ngaho bavuga yuko bahakodesha ariko nta faranga ryaho tubona dusuzugura bakenda kudukubita ubuyobozi nabwo ntibutubarize nyine cyangwa batwishyure ubu ngubu uyu muzungu turamubwira akatubwira ngo nitujye kubaza kampani kuri kampani si ubwo nk'ubwo turanahazi aba baturage babwiye BTN TV ko ngo ari byiza kugira ibikorwa by'iterambere ariko baninubira ko ngo ibikorwa iyo bije mu karere kabo ka Ruhango badahabwa ingurane bavuga ko ngo hari n'umuyoboro w'amashanyarazi umaze imyaka itanu unyujijwe mu bikorwa byabo nyamara ngo batigeze bahabwa ingurane nta kiro cyahano mu magambo make dushaka iterambere ry'amazi batubwiye ko hano hashaka kuza amazi yacu y'abaturage urumva ko ari byiza twatwishimye ateye intambwe kuva ku ntambwe yazanjye ziranditse barazanditse zihwanye n'intambwe nyine zigeze kuri 500 amafaranga banditse ngo ni 40,000 ngaho ntabyo ndabona ubu ngubu abantu b'uyu muyoboro w'amashanyarazi imyaka ishize igeze muri 5-6 nabo barirukanse barahira ariko noneho biza ari ibikorwa by'iterambere ariko bije no kubangamira abaturage nibohoye nimutibohoye nimutibohoye nk'uko Kagame yatubohoye namwe nimukomeze mutubohore nk'uko mufatanije leta
none se kagame ubuwe wani mwana vugana n'mwana vugana tabate abateraje umushinwa yaje kubarenga ntabwo wabivuga aya mazi nibazaturuka kurumaze nibazaturuka cyane ariko ntiyazatwora iby'abandi Mukarugagi asaba ko yahabwa ingurane kuko ngo nta bundi buryo bwo kuba hafite ariko akanasaba ko umubiri w'umugabo ushingwa hubatswe iki kigega wakimurwa naho abaturanye bagasaba ko bahabwa ingurane kuko ngo barenganyijwe ikigeze na n'ubu ntabwo nigeze mpakorera urabona ko igikorwa kirangiye kandi ubu nta kantu na gato kasigayeho kandi nge nyine nagira ngo mungire inama kandi rwose munyungande mbese mu byo mubona namwe mwamfashamo ubuyobozi bw'akarere numvaga bwampa amafaranga ukanyimurira n'umuntu dukomeza namakuru yacu kuri uyu wa mbere ubwo ni ku munsi w'ejo tariki 22 Gashyantwa 2021 ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Muhanga bwashyikije urukiko dosiye wasambanyije umugore ku gahato akamutema akanatema abamutabaye umugore w'umudugudu wa Gitwa akagari ka Munini y'umurenge wa Ruhango akarere ka Ruhango intara y'Amajyepfo yahamagawe n'umugabo basanzwe baziranye ngo azamubwire bahurire mu gisambu cyo haruguru yaho umugore atuye ushinje cyavuga ko bahageze umugabo yasabye umugore ko bakorana imibonano mpuzabitsina uwo mugore arabyanga undi yamukubita umuhoro yikubita hasi yamusambanya ku gahato hari abagabo babiri bumvise umuntu atabaza baza biruka ngo batabare uregwa yahise ava kuri uwo mugore yambaye ubusa atemesha umuhoro umwe muri abo bagabo kwita ku munkokora no ku kirenge cy'ibumoso undi na waje kumufata mutema mu mutwe ku kaboko no mu bitugu byarangiye rero uregwa tawe muri yombi yashyizwe inzego zibishinzwe iperereza riratangira uregwa aramutse hamwe n'ibyaha aregwa yahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 15 ku cyaha cyo gusambanya ku gato giteganywa kandi kigahanwa n'ingingo y'134 y'itegeko riteganya ibyaha ndetse n'ibihano naho abaturage bubatse farumasi y'akarere ka Rubavu baravuga ko imyaka ibaye 5 batarishyirwa guverineri w'iyi ntara avuga ko wakoze abagomba kwishyurwa ndetse ikibazo giye kugikurikirana kugira ngo abaturage babe babasha kwishyurwa Ni bamwe abaturage bo mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba y'u Rwanda bavuga ko ijwi ryabo ryirengagijwe nkana mu gihe kingana n'imyaka 5 ishize bishyuza amafaranga angana na miliyoni 2,441,500 aho bavuga ko bubatse farumasi y'akarere ka Rubavu ku isoko rya ryahawe rwiyemezamirimo ufite sosiyete yitwa Senior Engineers Company Nyuma ngo iyi sosiyete yaje guhagarikwa n'akarere ka Rubavu ikagenda idasoje imirimo yo kubaka iyi farumasi y'akarere Muri warugu mwaka 2019 abaturage bandikiye akarere bagasaba ko kabishyurizwa urwemezamirimo wahawe isoko na karere ndetse nyuma abaturage ngo babasezeranyije ko bagiye kwishyurwa nyuma yaho basuriwe n'umuvunyi none kuri ubu ngo amaso yaheze mu kirere Ikibazo dufite ni farumasi ya karere yatwambuye amafaranga kuri company senior bagize hagati baramuhagarika baza n'undi nawe bataramwishyura hari ibibazo bagiranye bazanye ndi tubabwira ko dufite ibikoresho twashizeyo n'abakozi bahakoze baratwa ngo bagiye kukigaho ngo bazadusubize batwishyure ibikoresho twajyanyeyo inzu yaje kurangira bashize imyaka ibaye 4 twajya ku karere kwishyuza bakatubwira ngo ibibazo babirimo twaboneka ibaruwa bagiriye abantu nabo bandikira minisitiri abasubiza ifitemo farumasi y'akarere yashatse kuyishyura ariko itegereza uburenganzira bw'akarere akarere ndagukara gutanga akarere katubwira ko ngo njyanama igiye guterana ngo bakatwishyura ayo mafaranga ariko bimaze gutinda iyo haje umuyobozi aje gusura akarere akaza ngo abayobozi bo muri minisiteri badutumaho ngo bagiye kutwishyura bamara kugenda bigaherera iyo haza umuvunyi aje kubaza ibibazo biri mu karere bakadutumaho twahagera bakatubwira ko baraza kutwishyura yamara kugenda bikarangira twakongera kubaza ikibazo bigafata umwaka bigafata undi kandi amafaranga barayafite no muri farumasi y'akarere hari amafaranga batayo rwiyemezamirimo iyo bafite barayemera ko bayafite ko twabwira mu twishyuye ko ayo mafaranga twakoze amafagitire dufite ibimenyetso byose bigaragara ko ari ibyo twajyanye n'abakozi bahakoze n'akarere nako twabishyikirije barabifite ariko kutwishyura amafaranga byaranze ngaha hashize
kurenga kubera corona ntabwo ari batubwiye ngo ngiye kwibaza cyacu batwishyure mujyana mekiye kuzatera ntango amafaranga ndago ari menshi ngo ngiye kuzayatwishyura ariko harangiye umwaka n'igice nanone cyo babitubwiye tujye buri munsi bakatubwira ngo ejo ngejo ko ministeri ndira basubiza ngo ngiye namandira terana ngibabwire ko bagomba kwishyura amafaranga n'ubwo twarategereje none imyaka ikwise muri ta Aha uyu muturage akomeza avuga kuri iki kibazo bishyuzamo Senior Engineers Company aho basobanura ingaruka bagizweho no kuba bagize magingwa ya batarishyurwa Ingaruka zo ni nyinshi urabona ngo abaturage bakoze ndabwo bashora kwishyura mitiweli kuko numubwira ngo umuturage akora handa atakoriwe amare kweza amezi abiri niba rangiza bamwambure hari byinshi batakaje ngo ku giti cyanjye nari mfite imodoka yagemuragamo ibyo bikoresho amapine yaje kwasazira mbura nayo kugura andi mapine biba ngombwa ko nyigurisha ko ndabona ifite ukundi kuntu nabigenza rero twasaba ubuyobozi bw'akarere gushyira mu gaciro kuko ikibazo kimaze igihe kirekire kandi nabo barakizi niyo nzira hari yarubatswe kandi n'amafaranga burwemeza birimo bavuga ko naho imvura yarayiguye mu karere ka Muhanga ikaba yangije byinshi birimo ikiraro cyo ku muhanda cya kabiri ndusu nyabikenke ibigori bya koperative tuzamure ni n'amazone y'abaturage mu murenge wa Cyeza imvura yaguye ku mugoroba kuri uyu wa 22 ubwo ni ku munsi w'ejo niyo yateye ibyo biza kuko yari mu munyaga mwinshi ku buryo n'amazone yasakambutse akaba yaraziritse ibisenge ariko ngo nta muntu wahagiriye ikindi kibazo umunyamabanga shingwa ikorwa mu murenge wa Cyeza Mukamutare Valeri asaba abaturage kurushaho kuzirika ibisenge by'amazu ya gusibura imirwanya suri no gucunga ko amazi ashobora kwegera inzu ku buryo yazisenya hagira ati umuhanda wangiritse ubu ntabwo inzira ikiri nyabagendwa kandi n'umuhanda munini wo ku rwego rw'igihugu haguye imvura y'umuyaga mwinshi kandi bitunguranye ku buryo abaturage batamenye uko bigenze turacyakurikirana ngo tumenye niba nta bindi bibazo byatewe n'ibiza ku bigori byangiritse n'ibya koperative tuzamurane byendaga kwira ubu hakaba ngo hatangiye ibarura ry'ibyangiritse kugira ngo byishyurwe kuko byari byaragiwe byaratangiye ubwishingizi umuyobozi w'akarere ka Muhango Kayitare Jacqueline avuga ko ubu inzego zibishinzwe mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubwikorezi ndetse n'itsinda rya Engineering Brigade muri RDF baza kureba uko bafasha abaturage berekeza mu bice by'imirenge ya Ndiza kongera kugenderana kuko ikiraro cyacitse gifasha imirenge yose iherereye muri icyo gice mu buhahirane naho ku kibazo cyo gufata amazi mu giwe n'inkengero zawo Kayitare avuga ko ubukangurambaga bukomeje gukorwa kuko hari abateye intambwe yo kuyafata abandi bakaba batarabikora Mu mujyi wa Kigali hari abaturage cyangwa se abacuruzi bishyimbo ibishyimbo bizwi nka miti bya bishyimbo bigurisha n'abantu bajya kugura bihiye mu bice bigiye bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali bavuga yuko abakiriya babonaga bagabunutse kandi ibishyimbo ngo byari bisanzwe bibatunze mbere nyine nacuruzaga nk'amasafuriya abiri ku munsi ariko ubu ngubu ntago bikunda n'imirarara nyine urumva amafaranga ntakiboneka nka mbere igiciro n'ubundi ni nk'igisanzwe ariko nyine abakiriya ni bakeya ntago ari nka mbere igikombe ngitangira 200 n'ubundi nyamushyiriramo nyine ntago yongera amafaranga amamini ibingibi bisayidira abantu cyane nk'abasiribateri ariko n'abafite abadamu nabo nyine hari ubadashoboye kubyitekera kagura ibingibi nkurikije mbere nyine ubu sinasaba umugabo amavuta wenda uratambuka nkabasha kuyigurira urukweto nkunze nkabasha kurwigurira ariko mbere nyine byose narabimusabaga ikimbo tugenda tubicururiza dukurikije n'igiciro biriho buriya uko wacuruza ibishyimbo biri kugura 500 ntabwo ariko wacuruza ibishyimbo biri kugura 800 nimba wenda ibishyimbo biri kugura 800 agakombe kagura amafaranga 200 iyo byamanutse karamanuka nako kakagera ku 100 ya mamininwa nanone ntago aza ku giciro kuko baraba ari nk'inyongezo uhaye umukiriya nyine urabona nk'iyaje ashaka ibishyimbo urabimuha ariko akubwiye ati mpa mamininwa kuko amamininwa ubundi ni nabyo bishyimbo kuko akubwiye ati ndayashaka ntabwo wamubwira ngo ngarayishyura wayamuha nk'aho yamwongeje kuko ubundi ari nabyo bishyimbo baje kugura ibishyimbo bya miti ikintu bitumariye abantu wenda tugira akazi mu buzima bwa buri munsi
ntago dukunda kubona umwanya wo kubyitekera ubwo rero iyo umuntu asanzwe abiteka tumuzi tumwizeye tujya kubigurirayo mu buzima bwa buri munsi nta muntu utabigura ntago abantu bose ariko bagira umwanda ugiriye ibishyimbo ari bucuruza umwanda biterwa nuko niwe abawubwira ubwo rero twe turabihaha byaradufashije kubera ko nkanjye ntago nirirwa mu rugo sinabona umwanya wo kubiteka mbitetse sinabona n'umwanya wo kubishusha ubwo rero iyo nta mukozi mfite nibyo dukoresha ikiza byorohera n'utishoboye umuntu utishoboye utabasha kubona ayo guhaha aho guhahisha icyo kiro cy'ibishyimbo kubera ko birahenda biramworohera akaba yagura utwo dushyimbo tw'ijana akabasha nawe kurya utwo dushyimbo nawe kubera ko ntiyabona uko agura icyo kiro cy'ibishyimbo kirahenda ntiyabona uko agura amakara n'akanya ko kubiteka byose rero byungukiramo inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge bakazirika neza sharopante zigakomera bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa Genuine Reflexology Center Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788409964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rego ishami rya Remera Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe wategesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni Waruzi ko watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe hamagara 0788 23 25 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nk'ako guhumbya ndavuga Camon 16S na Camon 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose ramu y'amajiga 8 na android ya 10 tunagufitiye izindi nka Camon 15 na Camon 15 Premier Spox 5 na Spox 5 Pro Pufwa 4 ibika umuriro iminsi ine yose n'izindi nyinshi tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center
Reka dukomereza amakuru yacu ku makuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ku munsi w'ejo makuru yacu nibwo twababwiye yuko ambasaderi w'Ubutaliyani muri Demokarasi ya Kongo Luca Attanasio yishwe. Ni inkuru rero yaciye igikuba mu bantu hanini hashingiye ku kuba nubwo muri iki gihugu hamenyerewe imitwe yitwaje intwaro ariko itajyaga ihangara abadiplomate bo kuri uru rwego. Uretse ambasaderi Luca Attanasio, iki gitero cyanaguyemo umurinzi we Vittorio Recovaci ndetse n'umushoferi wari ubatwaye witwa Mustafa Mirambo. Nubwo inkuru y'urupfu rwa ambasaderi Luca Attanasio yabaye kimomo, abenshi ntibabashije kumenya amakuru arambuye kuri iki gitero n'icyo umudiplomate yaba yarazize. Akaba rero umudiplomate usanzwe afite icyicaro Kinshasa yari yagiye gukora mu burasirazuba bwa Congo. Ubwicanyi bwabaye ku wa 22 Gashyantare, ubwo ni ku munsi w'ejo hagana saa yine za mu gitondo, ubera mu birometero 10 uvuye mu mujyi wa Goma uhana imbibi n'u Rwanda mu gace ka Nyiragongo. Ambasaderi Luca Attanasio yari kumwe n'itsinda ry'abakozi b'ishami ry'umuryango w'umugi ryita ku biribwa ku isi PAM, berekezaga mu gace ka Rutshuru gusura ibikorwa bya gahunda ya PAM yo kugaburira abana ku mashuri. Mu itangazo PAM ishyize hanze nyuma y'isanganya yavuze ko ubwo bari mu nzira bavigoma bajya muri aka gace ka Rutshuru aribwo bagabwe igitero n'abantu bitwaje intwaro. Abantu babagabyeho igitero ubwo bari bageze mu gace kazwi nka Trois Antennes. Guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru Karinza Nzuka Civita yavuze ko abagabye iki gitero ari abarwanyi batandatu. Jeune Afrique yatangaje ko amakuru aturuka ahabereye iki gitero avuga ko imodoka yari irimo ambasaderi Luca yabanje guhagarikwa n'aba barwanyi hakoreshejwe uburyo bwo kurasa mu kirere ngo aba barwanyi bagerageje gushimuta bari bagize iri tsinda barimo na ambasaderi. Urusaku rw'amasasu yabanje kuraswa n'aba barwanyi ngo rwumvikanye cyane, bituma abasirikare ba RDC FARDC bari barinze ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga umutungo kamere bajya kureba ibibaye. Mu kuhagera batangiye kurasana n'aba barwanyi, imirwano rero ngo yahisigwamo umurinzi wa ambasaderi Attanasio Vittorio Recovaci ndetse n'umushoferi we. Ambasaderi Attanasio wari warashwe mu nda we yahise yoherezwa kwa muganga, ariko mu nyuma y'igihe gito aza kwitaba Imana. Umwe mu bashinzwe umutekano waganiriye na Jeune Afrique ariko ntiyigeze yavuga umwirondoro we, yavuze ko iki gitero cyagabwe n'abarwanyi bo mu mutwe wa FDLR. Uyu mutwe wiganjemo abahoze ari ingabo z'u Rwanda ex-FARDC ndetse n'abandi bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, ariko nyuma bagahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo uyu mutangabuhamya yavuze yabihurizaho na Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko mu itangazo yasohoye ku wa 23 Gashyantare ubwo n'uyu munsi yavuze ko iki gitero cyagabwe n'abarwanyi b'uyu mutwe wa FDLR. Nubwo hagikorwa iperereza, amakuru y'iki gitero n'urupfu rwa ambasaderi Attanasio bikimara kumenyekana byamaganywe rero n'abantu batandukanye ku isi barimo na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi, uvuze ko babikoze bagomba kukurikiranwa bakagezwa imbere y'ubutabera. Perezida w'igihugu cy'Ubutaliyani Sergio Mattarella we yavuze ko igihugu cye kiri mu kababaro ndetse no kunamira ambasaderi Attanasio wishwe ubwo yasohozaga inshingano yahawe. Ambasaderi Luca Attanasio witabye Imana avutse ku wa 23 Gicurasi 1977 yavukiye mu gace ka Salono mu ntara ya Lombardi mu majyaruguru y'Ubutaliyani. Amasomo ya kaminuza yigiye muri kaminuza y'ubucuruzi ya Luigi Bocconi yayasoza mu mwaka 2001. Urugendo rwe rwa politiki yarutangiye mu mwaka 2003 yari ambasaderi w'Ubutaliyani muri Repubulika Demokarasi ya Kongo kuva mu mwaka 2017. Naho mu gihugu cya Nigeria, itsinda ry'abantu 53 bari bashimuswe ku munsi wo ku cyumweru mu gace ka Kundu, bakaba barekuye, bakaba barimo abagore 20 ndetse n'abana 9. Abantu 53 bari bashimuswe nubwo barekuye haracyara abandi 42 bataramenya agakuru kabo bo ku ishuri rya Kagara. Aka gace nabo w'iri shuri rikaba riherereye muri aka gace ka Tundu. Sani Beroni, guverineri wa Leta ya Niger, yatangaje ko bamaze icyumweru cyose mu biganiro ngo barebe ko barekura bashimuswe bose. Ati nubwo abantu rero barekuye ariko haracyara abandi banyeshuri 42 turabasha kumenya irengero ryabo. Ati tugomba gukora ibishoboka byose bakarekurwa. Iki gihugu cya Nigeria hagati mu gihugu ndetse no majyaruguru y'uburengerazuba hakunze kurangwa n'imitwe ishimuta abaturage kwiba amatungo ndetse bakiba n'imyaka ndetse bamwe bajya banicwa. Mu gihugu cya Georgia umwuka ntumeze neza. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri uhagarariye abatavuga rumwe n'ubutegetsi yatawe muri yombi ku biro by'ishyaka rye, nubwo abayoboke be bagerageje iyo bwabaga ngo bitambika polisi ariko byananiranye birangira bamutwaye. Ibibazo bya politiki muri Georgia bimaze gufata intera yo hejuru
ubwo umukuru batavuga numwe n'ubutegetsi yatabwaga muri yombi mu cyumweru gishize nabwo byatumye ministri w'intebe George Gakaria yegura ateza ubwumvikane buke mu ishyaka riri ku butegetsi. Irakli Garimbasfili niwe wahise afata n'umwanya umukuru wa guverinoma aho ishyaka rye rivuga ko ari ryatsinze amatora gusiba ibyahakamwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Aha niho dusoreje amakuru yacu, ariko mbabwira ko indi gahunda y'amakuru ni mu kanya ku isaha y'isatatu na Iradukunda Liliane. Mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeza kwirinda indwara ya COVID-19. Irene yakoze cyane, yari kuri technique. Mugire ibihe byiza.